Amen. Nitwa Pacifique Karekezi. Ndi umukristo w'Iremera kuri paruwasi. Reka dusome ijambo ry'Imana ririmo byahishuwe. Ibice 22, umurongo wa 14. Ibyahishuwe 22, umurongo wa 14. Haravuga ngo hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Amen. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo menshi hanyuma binjire muri rwa rurembo. Reka dusome no muri Nehemiya igice cya mbere, duhere ku murongo wa mbere tugere ku wa gatatu. Nehemiya igice cya mbere, umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Aravuga ngo amagambo ya Nehemiya mwene Hakariya mu kwezi kwitwa Kisirevu, umwaka wa 20, ubwo nari ibwami i Shushani, Hanani wo muri bene data yaraje azanye n'abagabo bavuye i Buyuda, mbabaza inkuru z'Abayuda barokotse, abari barasigaye batajyanywe ari imbohe, bazana inkuru z'i Yerusalemu. Barambwira bati abari batagiye mu bunyage sigara mu gihugu cy'u Buyuda bagize amakuba menshi baratukwa, kandi inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse n'amarembo yaho yageze gute? Amarembo yaho yarahiye. Munyemerere tuganire ku ijambo ry'Imana rivuga ku marembo y'i Yerusalemu, kuko urabona uyu mugabo witwa Nehemiya yarari i Shushani. Ari Shushani abona umugabo witwa Hanani, yavuze ngo niwo muri bene se, niwo muri bene data, buriya cyangwa bigaragaze ko yari Umuyuda. Sinzi icyo yari agiye gukora i Shushani, ariko yagiyeyo avuye i Yerusalemu. Noneho ngo agira amatsiko yo kumubaza amakuru y'i Yerusalemu, abari bari Buyuda byagenze bite. Amuha raporo irimo ingingo eshatu. Iya mbere yamubwiye ngo abari basigaye batagiye mu bunyage baratutswe. Kabiri amubwira ko inkike zasenyutse. Gatatu amubwira yuko amarembo yahiye. Kandi aya marembo yahiye mu byahishuwe batubwiye ngo hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo icya mbere bemererwe kwegera igiti cy'ubugingo, icya kabiri kugira ngo nibamara kumesa bya bishura byabo bazamere mu marembo binjire mu rurembo. Yakwiye niyo abinjiza mu rurembo. Mu byahishuwe habamo hahirwa zigera kuri zirindwi. Iyi dusomye ni imwe indi iri mu byatuye igice cya mirongo itatu. Havuga ngo hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi ariko uyumva akitondera ibyanditswe muri iki gitabo, bakavuga ngo kuko igihe kiri bugufi. Iyo niyo hahirwa ya mbere igaragara mu byahishuwe. Indi iri mu bice 12-13, abenshi turahamya umurongo uzwi cyane uvuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, umwuka akavuga ngo ye nibaruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo igiye ibakije. Hari gupfa bapfira mu mwami sinajyaga rumva ikintu bivuga, ariko ubundi bari bapfa bapfira mu murimo w'Imana. Yandi bapfira mu murimo w'Imana bari bagiye bakubitwa mpaka bakemera ko bapfira. Ahirwa bapfira mu murimo w'Imana ngo umwuka uhuke nta kibazo kuko imirimo yabo igiye imbere igiye inyuma yabo igiye ibakije. Indi mu bya 12-13 abaso akarinda imyenda ngo kugira ubusa atabona isoni z'ubwambure bwe. Iyi myenda turi kuvuga yitwa
bambaye kuko ku cyumweru tujyageza kuza twakeye cyane imwe irimo kiravuga umuntu so akayirinda kuko igihe bita tubisubiza ubwa bwawe tato kigenda nta cyari kirimo rero imwe iri mu bya 19 umurongo aba uko bw'umwana w'intama w'Imana makunya ndi iba uzi bw'iki gitabo hanyuma makunya umurongo wa gatandatu abantu ufite umugabo ukapfirwa kandi urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara bameze bari none biri yitwa bishyira byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo binjire mu rurembo njye nemera ko igitabo cy'abaheburayo ari Pawulo wacyanditse kizizwe Sion. Kibazo kuko tuzi ko hari Yerusalemu ya muri Palestine kwa Netanyahu tuzuru abo bizera kwa abo bizuru ni mugeni kandi niyo mukozi wo kwishimira bimbe kuko abinyundwa kazi amen ibintu byinshi bitatu iki gihe sobanuye ni cyane mu yandi magambo Yesu Kristo kwitwa Kristo kuko yo tirapumpa yo ngo tinzaga zirindwi kwitegura ngo musubire umukene ushaje bumakava mu ijuru rwe umukene arimbishirizwa umukwe we bino byo nyine bya gutanga umukene bamwe turu ururembo disi
ni city ariko nabyo numva baro bize geography bitandukanya cyane numva ngiye simbiza kwa tapi na city na capital ibintu nk'ibyo ibyo muki uri mu mutume nuko nuko mugeni atungurwa kuba urure tari mushaje umuntu yishuru kwitegura uko umugeni abikirizwa umukwe bishobora kuba cyane bakiri fitu mukomwe tu Kristo ubwo nita marayika yari yeretse Yohana hapo umwe ku challengeinga muri 14 aho imo mitima ya mwizera Imana naje munyizera tumesi nguye mbambira bwi ngo nimutinye umva ari nka Yesu afite amaso azatubwira nyine bajya batubwira ko ngo amaturo ya byahanye uko na aha nuko iriya cyapa yavuze yavuze kigihe sezera bigishwa be yagiye mu rutsi aba tegure ntabwo kugurira urupfu bigishwa akabwira ngo iyi nzu inzu y'Imana mutima wayo ni iminsi itatu gusa 14 mazu yacu kujya sare mushaje manifeste tuze kuyarangiza iri ngiri ikintu kidasanzwe nenda kurivuga kuko iki cumi intama kandi umuntu Guys,
bice bitatu abantu be ibyaha byabo amasura no kudusiga cyane kuko mediko bari mwiza
Kristo ryonye mukizwa kimwebwe muri kimugimba umvise kandi sinajyaga nkumva sibice cy'umuntu yabi na kabiri umugisha uwite uzakire ndakutereza ucire utakira umubaba kutwita ukabyara yenda wasamiye igihe ntibatubake mbe ukabyara neza bishoboka biri mwinshi kumubyara byo birumvikana uzajya ubyaruye kuko Simeon yabwiye Mariya ko inkoko izamutumita inshuro eshatu iyo utazi iby'umuha cyangwa ubaye ikirara kwiga mu ishuri ushaka njya mbona mama afite abakobwa bakuru ariko ndayikiye kurusha abari mu rugo niyo ntabwo ari umurubyaro hari ibibazo kuko imodoka ngira kize bizahita biza kuvuga hano ntabwo ari umugisha w'imodoka hari n'ibibazo kubera ko kwigana yuko umiwe ntacyo wari kugera hari kikubagiye ahaguze iyo ntabwo kwandika tugaha imana icyuba nyamara twari gusaba biruta iya no kubwiza si umugisha Salomo arimo aravuga ntabwo ari we uzana ubukire yubatse nagiye mu bintu by'ubwimbateye ubwoko ntakiti babagira sinzi ukuntu byubatse nta nawe nabisomye n'experience nabonye ubwami bw'imana bice bitatu turigwa mu iyerekwa akaba mu gihe cyakize ngo intumwa ze n'abahanuzi cyane mu bwami bw'imana ko ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya yesu wita umugezi uzana igisoro ndavuga zaburi cumi na gatandatu Dawidi aravuga ngo nabwiye uwiteka ngo uri umwami aba ngo ntakundi mugisha ngira bakuye mugisha mfite utavugisha aba ngo nizo mfura ntago ari imana yari ivuze yari ivugira muri Dawidi Dawidi yavuze ngo abe mu isi bashobora kandi Dawidi yari umwami yari afite abamajoro abantu bakomeye abajenerali bakagombye kuba bataramiye ariko nubwo bipfura furaze kurya bati mu gihe ntibashaka nshimira kuba ndimo nshimira
ni Dawidi ryatambo warivuze unetutwa gusa no kwicaye mu bera bo mwisi sinza ukuri shuti sofura mwishimira kubana nazo gisha Salomo yavuze ubutunzi butagira akage mu bari bo mubana nabo kugaga no kumenya Kristo Yesu no kumenya mutuvuga ikura hibyaha by'abari mwese haleluya abana yatye kito cha kira odiki usanga mu bako mura tunzi ngo gutaho byagatanya bako babo batunze ngo ari nabaherwe ngo bafite n'amakaminuza avura amaso cyane n'amabanki menshi bari abakire ariko bagatumve wadukitoje baba nzi siga ku maso mujye mwa yatunga ibe mu rugo we bafite ama motoka okuba kintu mugira nta tunza nyama n'igipero ni tuni hehe ni simuruna ni simuruna ubukire bwifasha mu bukire bwo kumenya Imana kuri intama y'Imana ikuraho ibyaha by'abari mwiza Simoni na ba Yohana abasanze baro yarabwiye ngo ki nari indi sezerano yigeza ba Imani ishimwe cyane arije kwigisha cyangwa n'abandi bigisha ugawa muze mwakira umwami Yesu Kristo mukizwe maze kujyana muri Amerika no mu Bufaransa ntazi na nifuza cyane kujya muze kuza nabantu bisuru mukawera imwe umuna ara mukit kuba kamazu uruza ngo mwunguke oya na cyara bisoboye seteranije musa kumam yuta yakuru yaba iyo mata kuitubona uretse kuzana abantu ku mwami Yesu uyu munsi ni munyuze ni watu na handi hose ryahiye dufite ibitoki Usa
ivuga butumwa no kujya kuzana abantu kuri Kristo Yesu. Hari murageza kutubwira atubanga tujya turirimba ngo tugende mu misozi ngo tubabwire ibya Yesu ngo maze nabo bakizwe be kujya mu muriro. Uyu munsi turirimbira tugafashwa tukabyina tukitera hejuru tukabiririmbira kandi tukabwira ibya Yesu tunabukizwe be kujya mu ijuru. Turi kuririmba mu kwa mbere turi kubiririmbira tujye mu kwa mbere igisirimba kiryoshye cyane tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kujya mu murimo. Tujya gukora numva ama mnyine murabizi ko amatorero dusigaye duhiga tugira imihigo nyine tuzagurira abantu mitiweli sibyo tukanubakira nabyo ni byiza cyane tukanubakira abantu tukanagira gute tugashyira n'abantu mu rusengero sibyo ashaka kuva ikorini yatungwa aramusanga amubonekera nijoro avuga ati uvuge Imana ishimwe cyane. Yesu ni umugabo utabeshya ngo kugira akavuyo cyane ngo batera Pawulo baramukurwa namujyana imbere y'intebe y'imanza ya Galiyo ariko Yesu yaramubwiye umwaka n'amezi atandatu avuga ngo nta muntu uzagutera ngo akugirire nabi. Pawulo avuga ati ibintu Yesu yavuze buriya ntabwo biri bukunde bavuga ngo uyu muntu yigisha abantu ngo gusenga ngo bitandukanye n'uko amategeko yacu abivuga uburinzi mu murimo politisiyeni ubwo ari gutafunda na Pawulo cyangwa akamukubita abwira abayuda tumve mbabwire nari ngeze ngo hari ikindi cyaha yakoze ni mujya kirangiriza ngo abayuda bagize umujinya bakubita sositene nuka gukora kuri Pawulo kuko umwaka n'amezi atandatu yagiye ndi kumwe nawe ugirire nabi iriya muri hano mureke twongere tubyubaka ufite hari igeze kugeza ukuntu imana dushaka document zigapfa ubusa muzi gusoma icyongereza igifaransa bamwe na bamwe mwahise mugira mute ibintu byose unit imana yose mukoresha mwahangaha muri iri rembo ry'amafi kuma kandi
bijyanye no kwifuza kwa kamere yayo bamwabisenge yayine ayitanu ayicumi Imana iri kubisha kubashaka ngo abahinduriye kugukiranuka basakanye inyenyeri mwisanzwe twongere tujyane ubutumwa bwiza hari umugabo mu Bwongereza yazanye reform umunsi umwe yicaye mu itorero ry'iwabo muri Anglican Church abona nta itorero ryabo nyine rimeze nk'uko tumeze nta yindi definition nataka kuri Kristo ntabasubazi ni ibintu bira gusa cyangwa bifite administration politike utaniyo biva niyo bijya tuzo ku cyumweru hari ukuntu amakorali yarorganize cyane ndavutse mbaye umuyobozi ahantu hamwe natanga igitekerezo cyo kugabanya amakorali aba hano kuko ahantu ujya ugasanga amakorali bafite irimo ririmba indirimbo ebyiri cyangwa eshatu ibi bintu umwe bagatabwa ati mirongo cumi n'itanu mu magambo make ukiba ibintu cyangwa hari ibintu byenda gusa nk'ibyo ngo wo kugenda ubwiriza mu makaritsiye mu muntu hano gutyo ubwiriza hanyuma nka cumi na batanu baturanye bagahurira hamwe akatoza umuntu umwe muri bo akajya baganiriza ijambo ry'imana atanga amahoro cyabo atura abato bakora ibintu bitatu bakajya mu gitondo kujya kuva saa kumi n'ebyiri kugera saa tatu sinzi niba nta kazi bagiraga ntumbaze nuko nabisoma bagasomeza isezerano rishya mu kigiriki mu myaka ya John Wesley batangiye kuyita abametodisite abametodisite ni ho havuye igereza y'abametodisite ni abantu ubundi ngo batunganye cyane mu Bwongereza kubona ubundi ngo kuwa gatanu bagahura bakiyiriza ubusa bakora umuntu John Wesley ushaka kuvuga ubutumwa kandi akabaforoma yavuze urukundo ukunda imana rwabaye supreme mu mutima wawe ku buryo ikindi kintu ugira ufite urukundo ukunda imana aravuga ngo bizana abuti wa holiness uratungana nta kintu kigukunze uratungana metoni wese kandi ati musore bakiriza ubusa kuki wigirwa kubwiriza ubusa akaba ari uku nyine iyo utabwiye pisime iyo utabwiye gusenga iyo utabwiye imana byaba bikunze ibyaha ni ahantu wabikeke hari pawulo ejo bundi nari ndi gusoma ijambo riri mu ba ntabwo natandukire ndaza kugaruka ku marembo hari ijambo riri mu bakorinto ba mbere igice cya mbere pawulo yabwiye abakorinto arabwira ngo kugira ngo mutaza umugayo mutaze kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo ntibaza uyu mugayo ubundi hari imigayo y'uburyo butatu icya mbere ni umugayo w'ubugingo uyu mugayo w'ubugingo iyo Yesu Kristo ubugingo bwishanwa na Kristo mu mana aho nabyo bidapfiriye bidapfiriye aravuga imana ihapire ubuzima bwa umutwe ubuzima gutyo ni imana ubuzima bwa kristo yesu buratana niyo mpamvu pawulo yabwiye timoteyo ngo kuko nsini nicyo gituma ndenganywa ngo nyamara singira isoni kuko nsiho nizeye uwo ari we nzi ko abasha kurinda ikibitsanyo namubikije ubugingo bwe hari n'icyo bitaho umugayo w'umwuka ubwo bugingo ukemuka utyo mumbabarire mbivuge gutya umwuka ni n'ubundi umugabo w'umwuka ni satanike kandi ni umwuka pawulo yabwiye abefeso avuga ngo mwakurikizaga ngo ibice bya bibiri
ngo umwuka ukorera mu batumvira umwuka ukorera mu batumvira ni satani kandi atari spirit werema ntari icyo byatwara umubiri kibikuraho ikigiki ibi bitego byo mu mwuka bisa gusa kuba ijambo ry'imana mu mutima kujya kuraho nicyo kumva nyine ibitekerezo birahindutse kandi kumva wari umwana mwiza ukumva uteranye kumva ntabwo wishinze ariko kumva ibitekerezo biragiye icyo bitiwerema bisa nk'iyo yose wakotizize ikanani uri kumwe umubiri iki munyemerere nari mbivuze ngene kuri pietisimu nta kindi kintu gishobora gutuma umubiri wawe ufata disipurine uretse kuwubabaza ukoresha uburetwa filipi ahagana filipi hariho abandi bagenda ukundi ariko impamvu bagenda ukundi narabimenye nsiba umusaraba wa kirisito imibabaro fasitingi reka da ubabwiye basirimbe ariko kwiyiriza ubusa oya ntabwo bikunda ibice bine yarabivuze ngo ibice bine yahereye ku murongo wa mbere ngo ubwo kirisito yababarijwe mu mubiri umutima nk'intwaro umutima ufite imisumari wemera kuba wemera kutita kandi ubibona wemera kutita ushaka kwicara utuma umubiri wa disipurine kandi mu buryo bwo kukana kubuza ujya kuvuga ko uzamuka imisozi urara udasinziriye umubiri bigenda kwinjirana ariko uzakora egisitise rimwe uzakora egisitise rimwe usenga nka yita turabona ndi kubwira abantu aho ugati ntimukavuga ibintu byiza iyo wasenze ugira ibihe byiza uzakora iyo wasenze ugira ibihe byiza iyo wasenze umubiri wawe uragukontorora ubugingo bwawe cyangwa se ubundi ubugingo akenshi habura terime y'ikinyarwanda wakoreshamo kirisito nk'umwami n'umukiza weza ko yapfanye nawe akazukana nawe hanyuma wiyafurume wiyapudetire mu bintu by'imana b'imana umwuka wawe ugenda ubatuka ubatuka bya bindi bigutera byose nanana bigenda ubatuka hanyuma ukinagaze umubiri wawe tuka mu izina rya Yesu Kristo ngo kugeza ubwo mutazabaho umugati kandi umugati kuvuga ni iyo yose itatu ubugingo bw'umugati umugati umwuka w'umugati w'umubiri cyo bitanu umwuka w'ubugingo n'umubiri bita umuntu uzakwigisha kimwe cyemewe ikindi kitari azaba ari umwigisha w'ibinyoma ko na yose yambaye umubiri kandi ntiyacumuye yeremiya yari mugenda mu nzira nyabagendwa hanyuma mushaka amakuru ko byiyo cumi na gatandatu inzira ya kera mushaka inziza muyinyuma inzira ya kera nzagira uburuhukiro mu mitima yawe murenzi hanyuma imitima yawe izaruhuka mu byumve makumyabiri na gatandatu
kunyigiraho bigezweho
kumva ikintu cyose ngo kugo yeme kupfa yo mu kupfa yo bitirwa ubwi ni atwe pura ngo pura imana ngo bina tuye ariko cyo ibyo nawe ngo uhake ubwiza n'ubundi uri kumwe nawe yana Timoteyo birimwe abangirisha ko iryo kwizera amen muze cyangwa kwizerwa ni nawe Nana wu Mwenye maga Bisa Kwa kukwita Kati wi hapirichi Wili kukwita Ni kukwita Mwenye rajeza Kukwita Kukwita Ni kukwita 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 Aba mwenye ni tumni haka Na waza hati haka So kwimeze kandi byose uretse kubu nta nibiriho gukizwa ni six kwimeze zapo ni so kuri gikombe tuzakiza kakatunanira dusatira y'ibyo bintu duce mu gikombe harabura ngo abice bitanu papa izendu bari wo kumurongo abantu ubwo twunzwe nyuma kubwo kumwaka naza kuyarangiza irembo rinuzwa n'imyanda nibina kusenga irinuzwa n'imyanda yate asa cyatse mu uyu munsi Kigali ni umujyi ndumva ufite isuku nyinshi Afrika sinzi sinjya mbimenya cyane imihanda muka na yahageze bamutse badafite ikimoteri cy'indu niyo twakisha zahabu tugashyira imyanda za kuyibamo ni nusa hata mubaza bizere baba bakira bagira hano bajya kumena imyanda kwinjira mizere woro nyuma y'iminsi itatu batakora isuku ibyo byose iki ni sohora imyanda tuba turimo turakora niba rimwe
masezerano uruhare ufite ibyo byaneshwe twiye umvita mfasize imwe yo se numubiri ego ni mutima cyakubaha imana ubwo ubwo imana ubwo kada ya mirikira kira ikibazo cy'umukorino ngo wari ufite wari warashatse mu kazi pabura abakira afite umujinya nubwo ariko muri mwe icyaha ndetse kitaboneka no mu bapagani abakorino usomye ibice usanga pabura ari kurwana n'ikintu cyo kwemera muri mwe twebwe imana dufite mu bice bitatu oya mwereke hatima ubusambanyi butakaye no mu banyama tekereza n'ukuri kw'imana ubusambanyi uko bino bakora kandi mu gice cya mbere yabandikiye arababwira ngo mwe ntabwo yigeze iburamo imana yari yarabimana usoza ariko muri bo harimo ubusambanyi utasanga no mu banyamahanga ngo ndimo mwoka nabona nafata desiziyo muri gukora inama mwe kristo azaba ari kumwe namwe nabwo nzaba mpari mu mwuka ntabwo nzaba mpari mu mubiri hanyuma tuzafata umwanzuro gusa tuzakuramo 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 tumushyira amaboko ntazongere gutekana namwe mukuramo mwumva mu bakorera gashatu umuriro byose mu yandi magambo ugumye muri mwe hari abatangira batangira kugera ikirenge muke ejo bundi yumvamo gakure kare kuko reka umuriro ndetse arabwa ngo twese duhinduke ariko kuko politika yacu yatambwe nuko tujye tuziririza iminsi mikuru tutagifite umusemburo kera ariwe imitsima mishya nshya twuzuye ukuri no kutarya amen amena iri uro bari bavuga hariya mwekere muri sine mukuremo mukuremo muri membership yanyu muri we nuke agasepuro nuke hano nsiba y'abakinisha utuntu duto tutoko tutoko urakuze umusemburo muke utu bega bitangira cyati gusa ukaba n'iminyuru cyati gusa gusa ubundi se kwari kuri cyane ubundi twabona na gute ato ukaba umwaka kwikura ari ikibazo bakiri utuntu duto tw'amatabi tuba twasigaye abantu bajugunye uyu munsi bari addicted ku biyobyabwenge ku rwego rwo hejuru cyane utagira uciwe utati ukina ukina na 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 na
mwikina n'umusemburo uhinduke imitsima itagira umusemburo kuko pa yacu aleluya Kristo mafa yavuze ngo pasika yacu ni uko iyo bamaraga kuziriza pasika bakaga bakurikiza iminsi irindwi y'imitsima idasembu ibyo bikagira icyo bivuga mu itorero pasika tukurikiza iminsi irindwi yo gutunga kugeza igihe Yesu Kristo azagarukira dukura muri twebwe dukuraho kavana umusemburo mu nzira rero ni ryo rembo ry'imyanda abakorinto bishobora kuba ari ibice birindwi niba bitandatu pawulo yaravuze ngo byose ndabyemererwa bingirira umumaro rwa ariko sinzategeka n'ikintu icyo ari cyo cyose yandi mato pawulo yari ari kubanga ibintu byo gufunga ukurikije ibintu bari baboje abakorinto ujye ujya gukora ujye urebe ikintu kigufitiye umumaro iki kintu gifite umumaro w'iki umumaro w'ukeka urebe ikintu kidakuza kubata hari n'abantu bajya batiyimata ngo inzoga twari tunywa inzoga ko tuzi ko hari abazikinishije biba ikibazo ikintu kigufitiye umumaro kandi n'umuntu ufasha guhitamo kitakuba yesi hari n'abantu bareka gukoresha watsapu bakiva mu bubata ishobora kuva mu bubata bakiva ariko sibingirira umumaro ariko sinzabatwa n'ikintu icyo ari cyo cyose araba urugero aravuga ati nk'urugero inda yemerewe kurya ibiryo n'ibiryo biremerwa inda ariko mujye mujya kuza gusoma vajoni nyinshi zize noza abandi rugero kubitira kure abati ndabyo mu ikotoro urye ibyo kurya n'iby'inda n'iby'inda n'ibyo kurya ati ariko mwibuke ko uwiteka azagira gute azabitsinda mu yandi magambo nariye ntanariye ntacyo ntabwo ari ibintu bigomba kunyakamo cyane kuko uwiteka azabitsinda na muzasoma bibiliya twivingi bayibu nimubwi ko umubiri waremewe gusambana ndakubwiye ko mushaka inda n'ibyo kurya ariko munibuka ko uwiteka azabitsemba umubiri ntiwaremewe ubusambanyi umwami amen umubiri waremewe umwami muzika imibiri yanyu kirisito yesu kandi akaba abatuyemo imana ava mu ijuru aba ngo se mfate ingingo noneho za kirisito yesu nsindwe ingingo za maraya aravuga ngo neva ntibikabe aba ngo wifatanyije na maraya uhinduka umwe uhinduka umubiri umwe akaba ngo nutafatanya na maraya ukafatanya n'umwami aravuga ngo uzahinduka umwuka umwe na kirisito rero nari mbivugiye iri rembo ry'imyanda hari imyanda iri baba bavuga ngo ni ukuyereka umuryango tukareka umuryango igatuma ni ikibazo gikomeye neza yungamo imbaraga kuko tugira dufite abagore babiri cyangwa batatu ukibaza umuntu azaha irembo ry'imyanda riba ntahamenya twese duhari bati mu murembo noneho umusemburo tuzatubura ryose irembo rinyuzwa mu myanda irembo ry'isoko rivuga hanyuma hari n'irembo ry'imyanda
ry'uburasirazuba irembo ry'isoko sinditinze muto tugomba kuyoborwa n'umwuka wera irembo ry'uburasirazuba ni irembo bakoreragaho ko hakeye mpita nkunda umuririmbyi uvuga ngo murinzi wemenyesha igihe iwacu se ni muhero akavuga ngo izo byishimye cyane ahubwo buracyahanyuma abakinzi bashaka kuva muri Yerusalemu basindutse kare mu irembo ry'uburasirazuba kuko niryo ryakingurwaga kare ko babaga igice cyawa igice cya mbere 29 yavuze ngo dufite ijambo ryanyu muzaba mugize neza ni muryitaho rimeze nk'itabaza rimurikira tuzi umwijima rigakeshejo ngo kujya inyenyeri yo mu ruturuturu zabandurira mu mitima yabo iri ni ryo kuba ubuzima bumurikiwe n'umucyo nitwibutsa ko igitabo cyacu cyaturuturu yatsutse mu bazuye iri ni irembo rinatuka kuzuka kwa Kristo kuko umwijima azukira mu mucyo ubu dufite Yesu Kristo wica uburyo bw'Imana tumufite y'abantu bakizo njya birira mfasha mu marembo yose umwijima ubuditsisi yatanguye abangota umwijima usakwikiriza umwijima usakwikiriza ngo ariko mwama za kurasi yatizoro turi mu ijoro uragenda uragera kwa mihira umaze kumenya ko isi iri mu mwijima w'icuraburindi igihe kigiye kuza umwami wacu agakesha ijoro ayiwe hari igihe yajyaga anabivuga akavuga ngo ujye umurimo w'uwatumye hakiri kumara n'icyo umuntu atabasha gukora ariko mwihangane arabwira ngo mwihangane ubwo muri abana b'umucyo ntabwo uwo munsi ushobora kuzabatunga umunsi tungura abantu bamurikiwe n'umucyo w'Imana yewe gitari cyo nawe tuzagenda n'isaha tuzaba tuzi tuzaba twumva ko ibihe byarangiye tuzaba ko ibihe byagiye tuzatubyuka geze kutubwira ahatubwira ngo igihe kimeruka nikijya gusohora ngo abantu bazahubwa isi cyane imana izo imbaraga zituma abantu bahubwa isi ngo uzajya uva mu nzu yawe ngo uyikinge uyisigire abaturanyi ugende ube wajya nko muri Congo ugiye kureba undi muntu wizera kugira ngo mube muganira ku by'ubwami bw'Imana abantu bari mu mucyo w'Imana umunsi w'imperuka wabo batungura ntabwo bishoboka ntabwo bikunda irembo ry'amafarashi irembo hari umugabo uherutse kuvuga sinibuka izina rye aravuga ngo iyo utarasobanukirwa urugamba uriho ntabwo usenga ariko iyo umenye amasengesho arajya kuvangara Pawulo yavuze Abefeso 6 avuga ngo turwana n'imyuka ya hano mu ijuru turwana n'abatware n'abategeka isi y'umwijima turwana n'abantu baha turwana n'ibinyabiziga iyo ufite kuri irembo ry'amafarashi usakirwa urugamba uriho hari umuririmbyi wavuze ngo waba atinyutse ibyago byose aba ngo ntacyo mureka iyo migambi nzira aba ngo ntacyo koswa n'incamugongo abasimubwira nibo basaba abanzi mu nzu iyo uhagaze kuri irembo ry'amafarashi reba ingabo bavuga ngo twe tugiye kurwana bavuga ngo tugiye kurwana n'abafilisiti bavuga hari amategeko y'intambara mu gutegeka kwa 20 mana yabwiye Mose yamubwira ngo umuntu uzumva yari yararongoye vuba agikeneye kujya kubana n'umugeni we nimuzi kumubara ngo ajye ku rugamba muzamureka asubireyo
ajya kuba ari kumwe n'umugeni umuntu usinzwe akumva narayita nimusa uruganda afite ikindi kigeze gute kimune musa aba ngo kuruganda cyumva neza kandi ubuzima bwabo ku bw'igihugu amafarasi abantu ba kuri rembo ry'amafarasi baba bamaze guha ubuzima bwabo ayiwe nk'uko bikwiye umusirikare mwiza wa Yesu Kristo aba ngo umusirikare ngo rishyire mu by'ubuzima mwandikiye ubusirikare abantu bamaze gutinyuka ibyago byose baba bahagaze kuri rembo ry'amafarashi bavuga ngo hari ijambo ryiza Yowabu yavuze bari kurwana n'abamoni abwira Abishayi amubwira ati turwanye imidugudu y'imana yacu turwanye abisirayeli bagenzi bacu bamwe turwanye n'abamoni undi rero n'abafilisiti abo ngo abafilisiti ni bakurusha imbaraga nzakufuni akora ibyo ashaka byose ubuzima bwabo nta musirikare muri bibiliya umesi pirasiyo nka wuriya tsindishije avuga ati genda w'uburaka bati no isa imana iri ku gasozi abatutsi banjye bari ku gasozi ntibuka kujya kurarana n'umugore wanjye uriya ni umuti w'umusirikare mwiza biri ku rugamba Dawidi yari yatokoye aryamye mu mashuka ibyaha biri kumwizingiraho uko bishaka ngo isi iri ku gasozi kujya kuryama mu nzu ntabwo bikunda najya kuryama ngo Abusalomu agifite imbaraga bagiye kujya inama ngo bamukurikire baravuga ati ntuzi ukuntu abakira umutima w'intwari ahitoferi wari uri kugira inama Abusalomu avuga atoya wikwiriye ntibushake wimukurikira abangu ubafite umutima umeze nk'uw'idubu byambuwe ibyana byayo uramukurikira imana yemwe arahatsinda kuko turabizi Dawidi ntabwo mbera icumbi mu bantu umusirikare mwiza biteguye abajyana na Yesu gutabara abandi bazagaba ubuzima bwabo yaravuze aravuga ngo ikitumenyetse urukundo ni uko yatanze ubuzima bwe ku bwacu natwe ikidukwiriye ni uko dutanga ubuzima bwacu ku bwa bene data aba baba bahagaze ku irembo ry'amafarashi iyo bakaga noneho ndasoje bavuye ku rugamba bamwe bapfuye abandi bakomeretse abandi babatse ariko bazanye intsinzi bababariraga ku irembo rya nyuma ryitwa ibyaha mifukandi bavuga ngo twajyanye 5,000 tugaruye 5,000 abapfuye na abaganga bari kubavura ariko batse akabahera ingororano irembo rya mifukandi nibyo basanze bwa nyuma ni irembo ritwibutsa ko Yesu hari umunsi azabarana natwe iri ni irembo Pawulo ariko cya bakora ntabwo ati ngewe na Apolo twese turi abakozi b'Imana ariko umuntu wese ati ngo nimuhumure dusubiye ku irembo rya mifukati tujye bamwe batsinzwe abandi hari indirimbo ya 2022 iramfasha cyane bava ngo mbe tuzahurira ngo twese tuzahurirayo ngo tubone nabe ku mugezi aba ngo ku mugezi utunganye w'Imana uri uca mu ijuru ngo hagati aho ngaho gutyo hari igihe tuzakenyera
niko bibiri yivuga icyo gihe kandi babaro tuzaba twongera kwibuka byasubwe ndumva ari bice bitatu haravuga ngo aba ni bande cyangwa abaturutse hehe aba ngo ni aba muri yami babaro myinshi aba byakwiriye kujya aha mifukati ngo ikintu imana igiye kubakorera ngo izababambaho ihema kandi izabaragira ku migezi y'amazi y'ubugingo aba ngo ntacyo nta zuba risongera kubica ariko bitangana n'imana iteka ryose ndashoje ariko kwinjira aya mazi nayavuze nyacyaro cyane kujya kuyasubira tugomba na Nehemiya Saburi Isaka kwa nyeye 18 Dawidi yaravuze ngo mwamare umwe ni munamuke ni mwamuke kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke kugira ngo tubone mu mitima yacu ngo abe muri twe cyete aya marembo isi ama sisteme isi dufite ya sete abakata ba mu rusengero kugira umutima nk'uwa Nehemiya kugira umutima nk'uwa Nehemiya uvuga ati ngiye kuyubaka kandi heri wawe banza wubaka aya marembo hanyuma imana izagushoboza natunguwe n'ikintu gikomeye cyane Nehemiya nawe nziga azawubaka imyaka nk'itatu ariko mu minsi 53 Nehemiya yarafunze ngo ajye kubwira abubatsi ati kuko ufite inkuko atakuko ku murimo mwese mero gutamita ya kuyakita rimbye ahisi bakwa ngo nubwo batobiye abakanye ari ku murimo da mwese mero gutamita tu president yarara ayiwe umuri murangi avuga ati ndayakinze subiyeyo ariko nyuma yahise yongera aza kugaruka mahaguruke dusenga yari afite umutima udasanzwe yari afite umutima imana igusaba yari afite umutima uyu munsi ndumva tugiye kwirebaho cyane ongera eba mu Rwanda turimo eba muri Afrika turimo eba mu isi turimo aya marembo yarahiye amezi dusigaye ikintu cyitwa izina cyakora insengero turi kuzizamura n'amakomere namye mvuga yacyane n'ibyuma by'imiziki ushaje kandi ku irembo ry'intama mu byarisoni atwinjiza mu rurembo ari rwo Yerusalemu shyashya ari rwo Yerusalemu shyashya yo mwizo rero tujye gusenga Imana tuvuga ngo Mana turakwinginze si mujye mu biruhuko genda hari iwabo genda kuri mudugudu genda yongera ubabwira amarembo yacu yarahiye kandi umenye ko simvuze ngo uvuge ko umenye ko Imana igutumye Nehemiya kugira ngo wongere umuntu azaga niyo mpamvu dusoreze kuri irembo rya hamifukati umuntu wese azaga ibikwiranye n'ibyo yakoze uretse ko nyine bya bindi twagiye ducamo tuzi ko imana izaduhemba amamodoka ariko hari umunsi tuzashimirwa n'imana data wa twese hari umunsi tuzashimirwa nimuze mwinjiye mu mudendezo waso nimuze mwinjiye mu munezero waso ntabwo ari abantu kuri iyi si bakanuye amaso ko bari ku murimo wa se bazi ko bari gukora imana kandi hari igihe najyaga numva gukorera imana bitande mu buryo numva ngo ndi umwana imyaka mufite niyo nubwo niba utari gukora muri iyi minsi yo kudakorera imirazi ukungana uko iyo myaka ufite wakora abantu dufite bahindura ibintu bikomeye mu murimo w'imana abenshi bari abana batoya kandi twebwe ntituri abana ahubwo twashaje
kuko nawe yaragushanye mureke dusenge mureke dusenge reka dusenge ambo kibyabya wari mwisi twanabonye ko kube urupfu rwe yatwunze n'Imana hari abaroma mu gice cya mbere Paulo yatangiye avuga ngo ubwo dufite amahoro ku Mana kubwo kwizera dufite amahoro n'Imana kubera ko twunzwe nayo hari ashobora kuba umuntu uvuga uri kuvuga ati mwirangiza mwe muretse gusoza ndumva ntafitanye amahoro n'Imana kubera ko ntago nunzwe nayo hanyuma ako nta n'amahirwe twe dufite tuguha twese amahirwe muri iki gitondo kujya gike n'Imana kujya watu mutima wanjye uri kunsimbuka muravuga ibintu by'amagambo nkumva reka da ubyintamba njye nta n'iryo narinze ubyintamba njye byasenyukanye cyangwa se nta n'iryo nigeze menya niba twagusaba kuzamura ikiganza hanyuma tukagusenga ukongera ukundwa n'Imana kubwo urupfu rw'umwana wawe iminota yagiye iyo nari mfite ngira ngo yashize ariko numva aya mahirwe kaba nje ntabwo nunzwe n'Imana umutima wanjye umutiriza ukambwira ko nunzwe n'Imana ati reka by'imyanda sinzi ibyo ari byo ati kuko ndabitunze myinshi muri iki gito umva ko ugende amahirwe akomeye bwanditse uze muri munsi niwo wumva ijwi ryawe binangira umutima kwa ati binangira umutima wasimbuka rero imana ivuga igitugu yashaka kuguha amahirwe niba kuri umwe turasenga hanyuma ndahita njya kwiyicarira rwose ariko amahirwe imana yabiguhaye muri iki gitugu uyatuga imana yashaka umwunga ikinyarwanda gisigaye kigorana imana yashaka umwungika si ibyo ra nubwo si ibyo mara asaba kwiyunga kandi ukiyunga nawe mu rupfu rw'umwana wawe niba ikiganza amajwi yose waba uri kumva yacecekeje umva ijwi riguhamagara cyonyine rikubwira ngo mwana wanjye urashaka kwiyunga nawe amen imana iguhe umugisha amen haguruka rata imana iguhe umugisha mwinshi cyane hari umugabo ugeze yasetse twari turimo hariya amabisi yo mu mujyi ubutumwa numvaga navuga ibintu bya nyabyo nanavuze ngo dusenge abagore bagaragaza sinye yuko bashaka gusenga abagabo abenshi bararesista uresista gute imana iguhamagara kandi uri kwitukujya munsi y'inzitiramubu muri iyi modoka nta muntu utari buhare muri supanete uti akure ku ijwi ry'Imana ngo ni uko ngo muri abagabo gusa ngo mumeze urujyana umuntu
Data mu izina rya Kristo Yesu turagushimiye ko igihe twavukaga ku bw'ababyeyi ku bw'umubiri nta mpundu zigeze zivuzwa mu ijuru ariko igihe twavukaga mu buryo bw'umwuka dutaye iby'isi tukabitera umugongo tukabyarwa n'amazi tukabyarwa n'umwuka ndetse n'ijambo ndetse n'amaraso akatubyara icyo gihe mu ijuru impundu zavuze witeka Imana kuko icyaha cya kamere twari dufite cyatumaga tudahura nawe urwo rusika rwa kubona amaraso ya Kristo nicyo cyatumye ijuru ryishima ku gacu uyu mushiki wacu witeka Imana mushyize ku munzani asanga nakitse niyo mpamvu tuzi umusaza imbere tuvuze tugukomeye amashyi kubwa mushiki wacu natukomeze guturinda mu izina rya Kristo Yesu amen.